twabashe kubona amakosa ku mukino ushize bice tubikoreraho kandi ko na nabashije no kubona aho noneho na session ebyiri après match birampa gukoresha ibintu bimwe ndimo kumenyera group nawe arimo kumenyera nawe nabitangiye kuzaho gato navu hari cyo ngicyo gusa nta kindi babu wano mukinyo Kiyovu nayo ndumutoza Kiyovu ndatanga performance y'abakinyi bose nabo navuga mukinyo ku giti kije yakinye neza no mukinyo wa equipe nabandi bose nko bakinye neza twakinye nka equipe yo ndi dushimira imana ko ratubona tonye tropo kazi mfite ni kenshi cyane ntabwo nubwo nabakarishye muri group birakomeza niyo mpamvu twitoza buri munsi na akazi ni kenshi karacyahari ko ngiye no kujijaho gato ndebye performance ya la fa passé twari bien organisé kuruta uno munsi nubwo twabonye ibitego ariko ntabwo twari organisé nka hari amakosa menshi nagiye mburamo bivanye n'icyo namaze gukora muri entraînement ndumva ko biransaba kongera kubiwumvisha kugira ngo babikore cyane byose biri muri rwaza football gukina muri disi cyangwa byose irabyemera mu gihe rero babyemera byose bibaho nta cya favel ko batangiye bakwiye ni bibaho byose bado cyane haracyari mu byinshi byo gukoresha ariko hariho akantu natangiye kubonamo ko batangiye kunyumva batangiye kubyemera ndabona ko birasaba igihe kinini kuko ntabwo navuga ko filozofi yanjye ishobora kwishyira muri ekipe muri dejo ntabwo bishoboka nkuko nababwiye abangaba ndashaka ko dukora nka ekipe tugatsinda nka ekipe tukadefenda nka ekipe urabona ko ubungubu buri muntu wese yabonye okazion ashobora kuzikreya mbongo ni hariho shema twashyizemo mu kibuga zigara zituma buri muntu wese ashobora kubona gushobora gutego agatuma na buri muntu wese aparticipa muri defense tugakora komine ekipe nicyo kintu cya mbere ndimo kwensisitaho cyane.